kamere muntu cyose ni umwanzi w'agakiza. Ariko ikintu kibasha kamere muntu, icyo kintu kikaba cyatuma irari ryo mu mubiri ridasohoka cyangwa se ridasohora, ni ubuntu bw'Imana gusa. Uziko bivuga ngo niyo ibaha kuba muri iyo tumaze kuvuga ubwa kabiri iba yadushize muri. Petero aravuga ngo nk'impinja zivutse, ikigaragaza yuko wavutse, ikimenyetso kitwereka ko wavutse, habaho kwifuza. Ubwo kwifuza Pawulo we yakwise kumenya, umaze kuboneka ndi muri we, ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa na Kristo, ariko gukiranuka kw'Imana duheshwa no kwizera. Nahise ngira kwifuza iki kumumenya. Urumva? Kwakira pasiteri igitondo cy'uyu munsi kugira ngo yimve ikaze n'abadufashe noneho kwakira iterano ryose muri rusange n'abashyitsi bashinzwe guterana natwe. Karibu pasiteri. Murakoze cyane. Yesu ashimwe. Haleluya. Baje kubaramutsa mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Igitondo cyiza kuri buri wese, igitondo cyiza ku Rwanda b'Imana. Aya materaniro nk'uko dukunze kubivuga ni amateraniro y'abana b'Imana, aho dusangira ibyo kurya bivuye kwa data. Ahangaha ntabwo dukunda ibiryo bigaze. Ibiryo bigaze ni bya bindi nyine biba byatetswe noneho bikabikwa ahantu, nyuma y'iminsi ngahe abantu bagatangira kubirya. Twebwe tuba dushaka ibiryo bigishyushye byatetswe uwo munsi. Ibiryo byatetswe uwo munsi. Abantu basubira mu masomo, abantu basubira mu nkuru zishaje. Abize murabizi, abarimu nka Gustave hariya barabizi. Ibyo yigishije abana bo mu wa gatandatu umwaka ushize, nabo uyu mwaka nibyo abigisha, n'umwaka utaha nibyo azabigisha, n'indi kurikira nuko. Isomo nyine ni rya rindi. Ariko Imana ishimwe ko kwa data bihora ari bishyashya. Amen. Amen. Ikivuye ku mutima w'Imana uwo munsi, ikivuye ku mutima w'Imana uwo munsi, nicyo kiduha intungamwuka tukumva tuguwe neza. Umuntu arashobora kwibaza ati none si ibi byanditswe dusoma buri munsi? Ibi byanditswe rero dushobora gusoma inyuguti imwe none n'ejo tukongera tukayisubiramo, ariko umwuka urimo ni mushya. Umwuka urimo ni mushya. Inyuguti yo ni ya yindi, ya magambo ni ya yindi, ni ya yandi. Ariko ndabwiza ukuri, naho twasubira muri za nyandiko z'icyumweru gishize, naho twazisubiramo tukongera tukazisoma none, wasanga zibyaye irindi hishurirwa rirenze iryo twagize ku cyumweru gishize. Iyi kintu muracyumva neza? Iyo duteranye rero tuba twifuza kurya ibyo kurya by'umwuka, tukanywa amata y'umwuka adafunguye, ibyo kurya biri fresh, bya bindi nyine bije direct biva ku Mana, apana ibintu byo apana ibintu byo gupfundikanya. Uzi gupfundikanya ugahagarara ahangaha nk'uko mpagaze ahangaha,
noneho ugatangira kwibuka amasomo babigishije muri teoloji cyangwa se ya seminari mwabayeho, harya yahereye harya ni ikihe cyanditswe yafashe, urumva ni ibyawe uri gushakisha, uragira ngo bipfundikanye, noneho ubiha abana b'Imana, nubiha abana b'Imana birabatera diyari cyangwa baturamangati, ni ibintu nyine biri aho nawe urogotesheje. Ariko hano tuba dushaka kumva igiturutse ku mutima. Icyo Imana iguhaye ni ikihe? Vuga icyo. Niba ari ntacyo yicarire, niba ari ntacyo kabisa icara. Hano dusangira ijambo, ntawe tunigana ijambo, ariko iteka duhora tuzirikana iki kintu, nuko tutagomba gutanga ibyacu, ahubwo tugomba kugabura iby'Imana. Ikaze rero kuri buri wese. Uyu ni umwanya wo kwakirana. Sinzi niba hari umushyitsi hano uje ari bwo bwa mbere. Hari uwo mubona uje ari bwo bwa mbere none hano? Yego mama. Hari utwibwira amazina naho turutse. Kamutaraziya. Ndetse Nyamirambo. Azanye na mama Aime, aturutse kuri Assemblée de Dieu Nyamirambo, yifuje guterana natwe. Arya izina ni Mukankubito Lazia, niryo zina rye, aturutse i Nyamirambo. Mama Aime we ntabwo ari bwo bwa mbere, ngira ngo yisura murayibuka, nubwo atari kenshi nyine aza, ariko yisura ntabwo ari bwo bwa mbere. Bapfa kubasuhuza abantu. Muraho. Yesu ashimwe cyane. So bwa mbere jewe nze nyine murazi, nabakumbuye nagarutse. Imana iduhane umugisha. Ugize neza. Uyiteranwa n'umugore wanjye kandi akaba n'inshuti ye. Reka nyuma yo kwakirana rero dukingura imiryango y'ijambo ry'Imana. Dukingura imiryango, nasoma icyanditswe. Soma icyanditswe nawe ukingura umutima wawe. Mara gusoma icyanditswe cyangwa se mara kuvuga, nawe cya kindi kiri mu mutima wawe cy'Imana yagukizemo, ubumbura akanwa kawe nawe ukivuga cyangwa se ugitanga. Uko niko dukora, uko niko bigenda ahangaha. Ubushize twasomye mu rwandiko Paul yandikiye ab'i Roma igice cya 6. Igice cya 6 cy'urwandiko Paul yandikiye ab'i Roma nicyo twasomye, kiragira kiti: nuko tuvuga iki? Tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage? Ntibikabeho. Mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? Ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe? Nuko rero ubwo umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, abe ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Ubwo twateranirijwe nawe gusangira urupfu nk'urwe, niko tuzaba duteranirijwe nawe gusangira kuzuka nk'ukwe. Kandi tumenye iki? Yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe, kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho, twe kugumya kuba imbata z'ibyaha, kuko uwapfuye abatsindishirijwe ibyaha. Ariko niba twarapfanye na Kristo, twizera yuko tuzabanaho nawe, kuko uzi yuko Kristo amaze kuzuka atagipfa, urupfu rukaba rutakimufiteho urutare. Urwo rupfu yarupfuye rimwe risa kubw'ibyaha, ariko ubwo ariho kubw'Imana. Aba ariko namwe mwiyumvamo ko mwapfuye ku byaha, mukaba muriho ku Mana muri Kristo Yesu. Noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa, ngo mwumvire ibyo irarikira. Kandi ntimuhe ibyaha ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa, ahubwo mwitange mwihe Imana nk'abazuke, n'ingingo zanyu muzihe Imana kuba intwaro zo gukiranuka.
ibyaha ntibikabategeke kuko mudatwarwa n'amategeko ahubwo mutwarwa n'ubuntu. Nuko tugire dute? Mbese dukora ibyaha kuko tudatwarwa n'amategeko ahubwo dutwarwa n'ubuntu? Ntibikabeho. Ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira muba muri imbata z'uwo mwumvira uwo? Imbata z'ibyaha bizana urupfu, cyangwa izo gukiranuka, cyangwa izo kumvira Imana kuzana gukiranuka? Ariko Imana ishimwe, kuko nubwo mwari imbata z'ibyaha mwumviye ibyo mwigishijwe mubikuye ku mutima, maze mubatuwe mu byaha muhinduka imbata zo gukiranuka. Ibyo mbivuze nk'umuntu kubw'intege nke z'imibiri yanyu, kuko nk'uko mwahaga imibiri, nk'uko mwahaga ibiteye isoni n'ubugome ingingo zanyu kuba imbata zabyo, bigatuma muba abagome, abe ariko nanone muha gukiranuka ingingo zanyu kuba imbata zako, kugira ngo mwezwe. Naringejeje ku murongo wa 19, noneho ngiye gusoma umurongo wa 20. Ufungure umutwe cyangwa se ufungure umutima, ufungure amatwi wumve neza. Ubwo mwari mukiri imbata z'ibyaha ntimwatwarwaga no gukiranuka. Mbese icyo gihe mweraga mbuto ki zitari ibibakoze isoni, ubu amaherezo yabyo akaba ari urupfu? Ariko noneho ubwo mwabatuwe ku byaha mukaba imbata z'Imana, mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa, kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho. Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Kristo umwami wacu. Amina. Aya magambo nongeye kuyasubiramo nubwo ubushize twayavuzeho, ni nayo mpamvu ntabwo yatindeho. Wenda hari ikindi kintu Imana yagwishuriyeho uraza kukitubwira nawe ahangaha. Ariko ahangaha Pawulo akuri inzira ku murima, abafite urwitwazo rw'ubuntu kugira ngo babone uko basohoza ibyo kamere yabo irarikiye. Bamwe bavuga ngo turi mu buntu, twarabatuwe. Ese wabatuwe muki niba ukiri imbata y'icyaha? Ntabwo ubuntu bw'Imana buduhesha uburenganzira bwo gukora cyangwa se gusohoza ibyo kamere zacu zirarikira. Ibyo rwose umuntu utabyumva yaba afite ikibazo cy'imyumvire. Ariyo mpamvu uyu munsi nk'uko nabibasezeranije ubushize, tuzakomereza muri Tito igice cya 2. Urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cyawo cya 2, duhereye ku murongo wa 11 tukageza wenda ku wa 14. Tito igice cya 2 umurongo wa 11 kugeza ku wa 14 hari amagambo agira ati: kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse, butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka, twubaha Imana mu gihe cya none, dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza, watwitangiye kugira ngo aducungure mu bugome bwose, kandi yuhagirira abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite, bugira ishyaka ry'imirimo myiza. Haleluya. Ni iki kidasobanutse kandi ahangaha? Abitwaza ubuntu, twumvise ubuntu akamaro kabo, twumvise icyo ubuntu bumarira umuntu. Umuntu wahawe ubuntu abahawe n'ubumenyi. Ubumenyi bumwigisha iki? Bumwigisha kubaha Imana. Ubumenyi bumwigisha uburyo bwo kubaho, kugenda yirinda, akirinda irari ry'iby'isi. Kubw'ubwo buntu
kubera yuko nta kindi gishobora gutsikamira irari ryacu, kuko buri muntu afite irari muri we, buri muntu afite ibyifuzo. Nk'uko Bibiliya bivuga, iyi si n'ibyifuzo byayo biratambuka. Natwe ibyo twibwira, ibyo dushaka, ibyo turarikira, natwe ni iby'ubu bugingo, kandi ubu bugingo bufite iherezo ryabwo. Ariko ikintu kibasha kamere muntu, icyo kintu kikaba cyatuma irari ryo mu mubiri ridasohoka cyangwa se ridasohora, ni ubuntu bw'Imana gusa. Isomo ubuntu bw'Imana buduha, isomo ubuntu bw'Imana buduha ni isomo ryiza cyane. Isomo ubuntu bw'Imana buduha ni isomo ryiza cyane. Ubuntu bw'Imana, ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza. Iki kirumvikana cyane ko ubuntu bw'Imana ari bwo buduhesha agakiza. Ntabwo duheshwa agakiza n'ibyo twakoze twebwe. Ibyo si byo biduhesha agakiza. Agakiza tugaheshwa n'ubuntu. Ibyo murabizi neza ko twese twakijijwe n'ubuntu, atari kubw'imirimo yacu. Kandi ibi byakorewe kugira ngo n'ubundi hatagira umuntu wirarira. Kuko agakiza ni umurimo w'Imana. Agakiza ni umurimo w'Imana. Rero tugomba kwirinda ikintu cyose cyaturuka muri twe, kabone naho cyaba ari cyiza. Ikintu giturutse muri kamere muntu cyose ni umwanzi w'agakiza, ni umwanzi w'Imana. Tugomba kwirinda rero ikiduturukamo, ahubwo tukemerera ubuntu bw'Imana kudukoreramo, kuko nibwo butwigisha, nibwo budukiza, nibwo butwigisha, nibwo buturinda, mbese tuzavuga byinshi n'ubu ngubu turi buvuge byinshi bijyanye n'ubuntu bw'Imana. Ariko ni ukuri, ndagira ngo mu byo turi buvuge byose ahangaha dushingire kuri aya magambo tumaze gusoma ahangaha. Nk'uko twabikoze ubushize, n'ubundi dukomereza ahangaha tuvuge kuri uyu mumaro w'ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana nibwo buza kuduha ubuzima bushya, ishusho y'umukristu nyakuri. Tuve ku magambo y'abantu, kumve icyo Imana ivuga. Umuyobozi wa gahunda musubije gahunda, maze dusangire. Imana ibamugishe. Dufashimwe cyane. Muri iki gitondo tubonye isomo rikomeye cyane tumaze kumva ryo muri Tito 2 umurongo wa 10. Pastor yasomeye amagambo menshi, ariko yatuzirikana mu murongo wa 14. Aravuga ngo watwitangiye kugira ngo aducungure mu bugome bwose, kandi yuhagirire abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite bugira ishyaka ry'imirimo myiza. Ahangaha turumva neza intego y'agakiza. Yatwitangiye kugira ngo aducungure mu bugome bwose, kandi yuhagirira abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite bugira ishyaka ry'imirimo myiza. Niyo mpamvu Kristo yadupfiriye akatuzukira akatwigisha. Aha rero biragamije ubutumwa bwiza nibwo butwuhagira, kuko we umurimo yarawurangije, ariko tutabimenya ntibyaba bitumariye, ntabwo guhinduka kwabaho. Aha rero ndagira ngo twumve intego y'agakiza cyangwa intego y'ubutumwa bwiza. Agakiza ni ugukira gutandukana. Abantu bamara gukira gutandukana nibwo bazaharanira iterambere ry'umuryango umwe, ry'ubwoko bumwe, igihugu kimwe bahuriyeho bose, kuko bazaba babisangiye. Gutandukana n'Imana byari ikibazo gikomeye cyane, kuko n'ibyatumye isi yinjira mu butware bw'abantu badafite ubushobozi bwo kwirinda, kugira ngo ye kubamo imiruho, ye kubamo ibiza, ye kubamo urupfu. Gutandukana hagati y'abantu byatumye aho
imiryango ibatandukanya, amoko batandukanya, igihugu bibatandukanya, n'andi masano yose batandukanya, n'ubuyobozi bushingiye kuri ibyo ngibyo batandukanya, n'intambara zishingiye kuri ibyo zituma bagirira nabi bavuga ubutegetsi bw'utuzuye mu isi. Yesu yaje kugira ngo mu by'ukuri abisubize ibyo byose. Gukira gutandukana n'ibyaha byamaze gukorwa tubikizwa no kwizera ko Yesu Kristo yabyishyizeho akishyura igihano cyabyo, ntitwongere kubyibaraho no kwibara kuri bagenzi bacu. Gutandukanywa n'amasano cyangwa se n'amoko yo mu isi n'ibibazo bishingiye kuri ayo moko tubikizwa no kwizera ko Imana yaduhaye umubiri mushya, umubyeyi mushya, n'umuyobozi mushya ari Yesu Kristo, no kwemera ko abe no kwemera kuyoborwa nawe. Inzika, ubwoba no gucira imanza mu mitima bikurwaho no gukira ibyo byaha. Iyo byaha bikiri mu mitima yacu tutaragacita mu Kristo yatanze, za nzika, bwa bwoba ko gucira imanza mu mitima biguma mu mitima yacu, tuba mu butware bwabyo. Kwihorera, kutizerana bikaba ubutware dutuyemo tubamo. Ariko tumaze kwagacita mu Kristo yatanze, tukamenya ko yishyizeho ibyaha byacu igapfa mu mwanya wacu, ntabwo twongera kubyibaraho cyangwa tubare bagenzi bacu. Aho tuzagira wa mutima nk'uwo Stefano yavuze ati data wabarire ko batazi icyo bakora. Nta mutima Yesu yari afite, n'abandi bari bafite. Kubera ko ibyo byaha biradutandukanya, byadutandukanyije n'Imana turadutandukanya. Ariko iyo bimaze kuvaho twongera guhura Imana tugahura ko nta rubanza hagati yacu. Iyo tumaze kwemera Yesu ko ari umubyeyi wacu, umuyobozi wacu, ko kumva ko tuba twuhagiwe, atwuhagira kugira ngo tube ubwoko bwe bwite bugira ishyaka ry'imirimo myiza. Icyo gihe tuzaduharanira twese uko tuzaba tumaze kuba umwe, duharanira guteza imbere umuryango ubwoko bumwe n'igihugu kimwe duhuriyemo twese, tuzakariza gukiranuka. Agakiza mu by'ukuri rero igitero cya nyuma burya kijya kinyibutsa uwo ndiwe. Kiravuga ngo yishyuye n'imyenda yanjye yose, angura amaraso ye. Amaze kungura amaraso ye bajya kuntegurira gakondo itari iyo mu isi. Gusa kuba itari iyo mu isi uvuga ngo ni iyo mu ijuru. Kuba ari iyo mu ijuru rero bimbwira uwo ndiwe. Amen. Icyo rero sasa ninjiye no muri Bibiliya bigomba kumbwira icyo iyi si kiri cy'imbere yanjye n'iby'isi icyo biri byo imbere yanjye. Amen. Niba mfite gakondo mu ijuru ni ukuvuga ngo iyi yo mu isi yo ntacyo indebaho na nicyo nirebaho. Rero ibyo birahagije kugira ngo menye ukuntu ngenda muri iyi si. Ndabeshya? Reka mbaho urugero rufatika rw'ahangaha iwacu. Urabona uyu munsi umunyamerika afite impamvu yo kwiyemera ku bantu bose bo mu isi. Ndabeshya? Ndabeshya? Kubera iki? Bari hejuru. Wumva ari hano mu Rwanda yabaho nk'umunyarwanda. Kubera iki? Nuko nyine uraciriritse. Iryo ni ijambo baciriritse. Agomba kubaho kugenda nk'umunyamerika. Kandi koko uzi yuko kubera ko ari igihugu kiri hejuru, uzi yuko n'utundi duhugu two mu isi tuba twifuza n'abaturage b'ahandi mu isi baba bifuza kugenda nk'abanyamerika. Ntabwo murabona abajene bacu bose uko bimeze. Ntabwo murabona indirimbo zabo ukuntu baba bafite utuboko. Kubera iki? Amerika n'umunyamerika bari hejuru.
sasa aho we ko yakwigana abaciriritse nibo babiga none kuko none niba uyu muririmbyi reka mwe nk'abarokore ngo umuririmbyi bavuze kuko uyu muririmbyi yaneguriye gakondo umaze kumenya ko ufite gakondo itari yangaha ku isi iyo hejuru mu ijuru atari yo misi hejuru hari hejuru y'isi ibiri mu isi ubica amazi amen icyo gitekerezo cyonyine gituma iby'isi ubica amazi batarize kukwigisha Bibiliya ngo urabona umwana w'Imana rero ugomba kwitwara gutya umwana w'Imana ntagomba kujya mu kabari noneho bakabibaza no kugutera ubwoba kugira ngo uzinube akabari ukagutera ubwoba ibyo bikaba bihindutse idini ariko uko urushaho kumenya ko ufite gakondo uri umwana wa nyakubahwa uri mwene nyakubahwa uba mu gihugu kiri hejuru ndakubwiza ukuri utangira kubica amazi guca amazi by'isi ukabona hari abo ugomba kugendana nabo hari abo utagomba kugendana nabo hari aho ugomba kujya hari n'ahandi utagomba kuko umaze kwimenya icyo rero nicyo duhabwa n'ubuntu bw'Imana amen niyo mpamvu iyi ndirimbo nyikunda sinjya nyiririmba kubera nuko iteka inyibutsa aho navuye yishyuye n'imyenda yanjye yose yarayishyuye noneho andegurira gakondo ibyo rero bituma ntangira kubaho nk'umuntu utari uwo mu isi ikibazo abana b'Imana rero bafite nuko bataramenya yuko atarabisi b'inama nicyo kibazo noneho bakaba mu biciriritse basa akoresheje mu byiza kabisa bakaba mu biciriritse ibi byo mu isi ni ibintu biciriritse sana kabisa ni ibintu uzi impamvu binacitse nuko bifite n'ingaruka bo hari abantu bakora regime ngo ntibabyibuhe bananuka bikabyara ingaruka ndabeshya wabasha kuba ngo utaye française wagende ngo ari à la ligne bikamuviramo indwara nabyo yashaka kubyibuha bo yashaka kubyibuha nabyo bikabamo ikibazo biraciriritse ni ibintu byo hasi nibyo mu isi yo kwa Adamu waguye nibyo byose byagize gute byaraguye n'ugupfundikanya ibintu biraho nyamara jya mu ijambo ry'Imana rero rirakubwira ngo dufite ingando itangirika umubiri utazagusaba regime ngo ntunanuke ngo ntubyibuhe umubiri mwiza wabikiwe ibyo bimenye rero uhita uca amazi ikindi gica mwene Adamu nimba rero yakunda kubivugira ngo ndasaba Imana kugira ngo ibahishurire ibyo mwaherewe mubimenye muzaca amazi uyu mubiri twabikiwe hariya ntuzarwara ntuzagira inzara ntuzagira inyota ntuzagira kwifuza uyu munsi utari inzobe yifuza inzobe igikara akifuza kuba inzobe uw'inzobe akifuza kuba igikara ufite imishatsi miremire akifuza migufi ufite migufi akifuza miremire ariko nitwambara uwo mubiri udapfa Imana yaduhereye umwuka w'ingwate banda babikiye imibiri n'ikiriziya bemeza yuko nzayibana besha ari mwakira umwuka iyo mibiri ni original iyo nubimenye uzaca amazi uwo mubiri rero kuwuha umwami Bibiliya nivuga ngo nimutange imibiri yanyu ariko ntabwo ushobora kuwurekura utaramenya yuko hari undi amen babikiye nguza ukunda ushake kuzigama n'ubu umwami
ariko numenya ko hari undi original uyu uzawukoresha uburetwa nk'uko Pawulo yavuze kubw'umwami. Numenya yuko ari gakondo wabikiwe, iyo mwisi uzayica amazi. Uyu munsi harabera benshi abana b'Imana bavuze bakabiri ubabwiye ikintu bita urupfu, bumvise ikintu bita gupfa bahinda imishyitsi. Ntabwo mwumva byaba umudayimoni, yenda jye nasomye Bibiliya nayisomye gake, ariko mufashe hari umudayimoni w'urupfu muzi, hari umudayimoni w'urupfu birivuga Bibiliya, umudayimoni w'urupfu. Ariko uyu munsi jye njya mwumva abarokore baramuremye, umuntu zakasama ngo nabonye umwuka w'urupfu mu rugo rwayo. Umurokore agafata amasengesho yo kwiyiriza ubusa ngo arimo kwirukana dayimoni y'urupfu. Uwo muntu kweri afite gakondo, arimo gutinya gupfa. Uzi izina rye? Izina rye urarizi? Cyane yo mudayimoni simuzi nyawo dayimoni yitwa Mayimuna. ahubwo jyewe ndimo uwo muhanuzi nifuza anze wambwire ngo hari umudayimoni w'urupfu mu Rwanda. Nahita mbwira ngo azazari ryarahuye mfite iwacu, mfite gakondo si iyi ngiyi. Rero abirukana dayimoni y'urupfu nuko ahangaha bafite gakondo, ntabwo ashaka kuyivamo rero. Ariko mfite gakondo jyewe, niyo mpamvu iyi ngiyi yo mu isi jye nyica amazi. Urabona ufite isezerano ryo kubakwa, ryo kubaka inzu, ryo kuba mu nzu yanjye nzava mu bukode. Nubwo naba mu bukode ahangaha ni iwanjye, ufite isezerano Imana ngo yasezeranyije inzu, hanyuma se ni inzu. Ariko yewe mfite gakondo muri iyi si, naba mu bukode naba mu nzu yanjye, kuri jyewe samudigana ni kimwe gusa. Uko umwami ashaka ko mbaho hano muri iyi si niko nzayibamo, nta kintu nta kimwe nararikira cyo mu isi. Kubera iki? Mfite umudugudu wubatswe n'Imana, uwo niwo ndimo kugenda ngana. Ibyo rero kubimenya ubwabyo binyigisha guca amazi, kwifuza k'umubiri, irari ry'amaso n'ubwibone bidaturuka kuri data wa twese, ahubwo bibaye Nizisi. udafite ibyo byiringiro rero, cyangwa udafite ayo makuru y'uko ufite gakondo, ni automatique uzifuza iby'isi, uzagira irari ry'umubiri, uzagira irari ry'amaso, yewe nubona nako ka diplome ka université nazagutera ubwibone bw'ubugingo, kuko nibyo byibera he muri iyo gakondo. Rero bene data, ubuntu bw'Imana bwaduhaye agakiza ku buntu. Amen. Bwaratubyaye, si no kutubyara gusa, kuko ubuntu bw'Imana ni byose. Buri buntu bw'Imana ni Yesu Kristo. Ijambo yihinduye umuntu, ubuntu bwiza bwe busa nk'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye iki? Ubuntu n'ukuri. Noneho ngo ubwo buntu ngo nibwo twahaweho kandi bugeretse ku bundi. Ukuvuga ngo ubuntu ni nabwo inzu tubamo. Amen. Twabyawe n'ubuntu, twabyawe na Yesu. Noneho atujyana mu nzu irimo sekirite, iyo nzu ikaba yitwa ubuntu. Niyo mpamvu aka kajambo jye na François tugakunda, muri we. Aratubyara akatudushyira no mu nzu yitwa muri we. Amen.
iyo dushize muri we ntabwo atureka atubwire ngo noneho simubyaye okay simushize muri jye okay noneho igwarize umva Petero aratubwira iki muri Petero wa kabiri igice cya 3 mu 18 wa kabiri 3:18 aba ngo ahubwo ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza icyubahiro kibi cye none n'iteka ryose akanura ku none tubivuze nati tutaratubwira ngo ubuntu bw'Imana buzanira agakiza abantu bose bwagize gute zarabonetse tube turekera ubuntu bw'Imana bubyara ubwa kabiri abantu bose bwagize gute zarabonetse ubuntu bw'Imana buhesha abantu bose kubabarirwa bwarabonetse ngo ndimo kuvuga amazina yose y'agakiza ashoboka ya Bibiliya amen ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwarabonetse ubuntu bw'Imana buhesha imbabazi zihoraho ziteka abantu bose bwarabonetse ubuntu bw'Imana buzanira kuvuka ubwa kabiri abantu bose bwarabonetse ubuntu bw'Imana bunga abantu bose n'Imana bwagize gute bwarabonetse ubuntu bw'Imana buhesha uwizera wese agakiza no kuba umwana w'Imana bwagize gute bwarabonetse kandi niko bwatugize turabana b'Imana bakundwa ubu turabana b'Imana ariko nimurekeraho amen muziko biriho ngo niyo ibaha kuba muri iyo tumaze kuvuga ubwa kabiri iba yadushize muri aho ngaho rero hari umurimo Petero atubwira aduhamagarira amen mu rwa mbere rugwe aravuga ngo nuko noneho nk'impinja zikivutse nimwifuze amata y'umwuka aba bana bavutse bwa buntu abo babyaye burababwiye ngo sasa muri impinja nimwifuze amata y'umwuka ayo mata y'umwuka murayazi ni ubutumwa bwiza bw'agakiza kayo amen uzikiga burya kimwe mu bimenyetso bigaragaza yuko wabyawe n'ubutumwa bwiza nuko ugira inyota y'ubutumwa bwiza akanura kumva kimwe mu bimenyetso bigaragaza yuko wabyawe n'ubutumwa bwiza nuko wifuza ubutumwa bwiza mu buzima bwawe akaba ari bwo bwitwa amata y'umwuka adafunguye Petero arakubwira ngo sasa unywa ayo mata wifuza ayo mata ukurire mu buntu ukurire muri kuko ubuntu bw'Imana bubaye n'ahantu amen n'ahantu mu buntu bw'Imana bishatse kuvuga ngo rero ubuntu turabubona nk'umubyeyi ubyaye amen kandi tukanabubona nk'umwigisha wigisha wagize gute wavutse kugira ngo ukurere Bibiliya nawe gusaba ikintu kimwe ngo wifuze amen
ntiwifuza. Nicyo cyica rero sasa. Uzi abanyamategeko hano hanze icyo badushinja, bavuga ngo abanyabuntu, sinzi ukuntu Kinyarwanda nabivuga, ngo n'abantu bari pasifu, bibereye aho, ntacyo babazwa, ntaki, bari pasifu. Ni nk'aho ubuntu bw'Imana ukubwira ngo yicarire aho. Ariko sibyo. Uzi kitwica impamvu bituma baturega ibyo? Uzi igituma bavuga gutyo? Nuko batatubonamo kwifuza. Nicyo gituma bavuga ngo ntabwo buriya buntu bwabo. Ariko Petero aravuga ngo nk'impinja zivutse, ikigaragaza yuko wavutse, ikimenyetso kitwereka ko wavutse, habaho kwifuza. Ubwo kwifuza Pawulo we yakwise kumenya, umaze kuboneka ndi muri we, ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa na Kristo, ariko gukiranuka kw'Imana duheshwa no kwizera. Nahise ngira gute? Nahise ngira kwifuza iki, kumumenya. Urumva? Ngicyo kintu cyavutse muri Pawulo cyagaragaje yuko yavutse. Nk'impinja yifuje kumenya, ngo nifuze kumumenya, menye n'imbaraga ze zamuzwe mu bapfuye, menye n'imibabaro ye kugira ngo njye nyishushanya nayo. Uku kwifuza rero niko tubuze nk'abanyabuntu, bigatuma rero ubuntu bw'Imana budakora. Noneho tugatekereza yuko mu buntu budakora, ahubwo ni twebwe tudafite uko kwifuza. Noneho ubuntu buze guhaza iki? Kwifuza. Nicyo tubuze. Ariko mubwije ukuri, niba hari abantu bagomba kuba active, n'abanyabuntu. Pawulo ati nakoze imirimo myinshi ndetse kuruta bose. Abo bose, muri abo bose yavugaga harimo bande? Bagamariyeri, abanyamategeko, kuvuga abapetisiyoneri. Gamariyeri wavuze n'intumwa ubwazo 12 n'izi za Yesu zagendana na Yesu. Yavuga bose n'abagamariyeri, n'abapetero, n'abagende hejuru y'abo bose. Petero ngo ndabarusha, ariko karangiza Pawulo ngo ndabarusha, nakoze imirimo myinshi kubarusha, ariko ngo sije ahubwo ni oya n'ubuntu bw'Imana muri je. Bishaka kuvuga ngo umunyabuntu niwe akagombye kuba active cyane. Ariko Pawulo atuvunguriye ibanga bituma akoreshwa n'ubwo buntu gukora muri we, ngo nuko yashatse kumumenya. Ubuntu nabwo ngo aho ushatse kumenya, reka nze ngwerekere umunyantege nkeya, umunyantege nkeya wuzuye ibishakwe, utakuvuga ngo ninde munyantege nke nanjye ndeke kubaho, munyantege nke, ariko akavuga ngo ndimo gukora imirimo iruta y'abandi bose. Kubera iki? Kubera ubuntu bw'Imana bukoreshwa n'iki muri we? Yanyo kwa kwifuza kumumenya. Haleluya. Icyo nicyo rero abanyabuntu tubuze, tugahita dushinjwa kudamarara. Ariko ubuntu bw'Imana bukagombye kudutera inyota, bwakagombye kuturemamo uko kuntu wababariwe, uko kuntu wababariwe, uko kuntu wegerejwe Imana sans condition, ntacyo usabwe, wakagombye gukora cyane. ya umunyarwanda azi ijambo kwitura. Umunyarwanda iryo jambo ararizi, uko kuntu wemerwa kuri so, uburemere bwabyo, atari igihe wakijijwe, n'ubu ukaba wemerwa n'Imana nta condition, itarimo kukuvuga ngo sasa kugira ngo n'uyu munsi mwemere. Banagerageza ugende
mu buryo butunganye, wirinde icyaha n'igisa nacyo, ukiranuke ku gato n'akanini. Si ibyo urimo kugusaba, ahubwo buri munsi ugahabwa ijwi kugira ngo ndagukunda, ndakwemera, ndakwakira uko uri uko. Byakagombye kurema iki muri wowe? Ibyo byakagombye kurema iki? Ibyo rero kumenya ibyo ku ntumwa na bene data batubanjirije, nibyo byatumaga bavuga ngo ebana niba ari ugupfa ngiye gupfa kubw'uyu mwami, bakitanga. Ba Paulo babitaga ngo n'abantu bahaza amagara yabo, bahaza amagara yabo kubw'umwami, kubera ubuntu bw'Imana. Agahaga amagara ye abikunze, agahaga amagara kubera ubuntu bw'Imana. Umunyantege nke agakora imirimo ikomeye kubera iki? Habonetse muri we kwifuza, kunyota, habonetse muri we iki? kumenya, kwifuza kwiza. Uko kwifuza ubuntu bw'Imana bugakora muri we, ubuntu bugakora. Bivuga ngo iby'amategeko yananiwe gukora, Imana yarabikoze. Mu yindi mvugo, ubuntu bwarabikoze. Tubuze kwifuza nk'abana b'Imana, ariko ubwo buntu bwakagombye kuturemamo. Mu by'ukuri ndashimira Imana ubu burwayi nagendanye imyaka 6 bwongeye kandi gutuma numva nihaye Imana. Uti kubera iki? Nuko ubundi Gadi yari yarapfuye yarashize imyaka 6, ariko Gadi yarariho. Imyaka 6 ngendana indwara yakagombye gutuma nari kubona amaze gupfa. Bamvanyeho igihaha, madamu yarakibonye. Sinzi ibara ry'igihaha kizima, ariko icyanya cyari cyahindutse umukara. Imyaka 6 mpumeka, sinigeze mbura umwuka. Imyaka 6 ngo mbura umwuka. Naje hano hashize imyaka ingahe pastor? 2. Abo twakunda guterana mu mibyizi, hari ubwo mwigeze mumbonamo intege nke hano? Iyo naza kubabwira ikibazo ngira mwari mukamukimenya. Icyo byavuye ku kibyo ubuntu bw'Imana. Imyaka 6 ngendeshwa n'ubuntu bw'Imana. Gadi yari yamaze gupfa, sinigeze mbura umwuka. Abaza aho ntuye nimubabona, ujyariye navagiriya nagera hano n'amaguru. Nuba mfite imbaraga nta kibazo mfite. Icyanyeye ko mfite ikibazo nige nakoraga gukurura amaraso, ni naho namenyaga yuko mfite ikibazo cyangwa ngendana ikibazo. Ubwo ari ubuntu bw'Imana. Uburyo nivuje, ubuzima nabayemo muri ubwo burwayi, urugo rwanjye ukuntu rwabayeho ndi mu bitaro, byose ibyo nizo mbaraga n'amahoro nagize aruta uko yamenywa bagiye kumbaga, yo yose nabivuga yarandenze. Ibyo byose rero bifatanyirije hamwe byandememo ikintu kimwe. Ngoze ngo Yesu sha nongeye kuvuga ngo ndakwihaye. Nicyo byandemye. Ubu kabisa na madame rero nabyumve, ebana kwiha umurimo w'Imana ni safre. Kabisa ibi byo umubiri wanjye nabihaye Yesu, kuko ni nkawe yambwiye ngo uko nakubeshejeho warapfuye, nta kuziga mu buzima bwanjye rero ndabumuhaye kuko nabonye ubuntu.
ngo ubuntu nibwo bumpaye gutekereza uko nanjye ngiye kumubwira ngo Yesu ibyo wakoze ntibizapfa gusa. Bene data ntitwakire ubuntu bw'Imana gupfa gusa. Uko niko butwigisha. Je bwaranyigishije muri aka gahe gato. Bwaranyigishije kabisa. Butwigisha kureka kutubaha Imana. Kandi ndashima ko ari bwo butwigisha. Ariko se burigisha burakwigisha kandi muzarebe. Ega buriya ubuntu bw'Imana niba butwigisha ntabwo butwigisha ibintu biciriritse. Butwigisha ibintu bikomeye, butwigisha iby'ijuru. Amategeko atwigishaga ibyo mu isi. Ariko uzi gutwara umwana cyangwa uzi kwishurira umwana kaminuza ataza agaciro ka kaminuza. Ikintu ndimo kubaza Minervare yayirya bo agiye no ku ishuri ntabwo yakurikira. Nyamara wowe ubona agaciro k'icyo kintu kuko ubuntu bw'Imana bwabukomerera kukwigisha wowe ubwawe udafite inyota y'icyo bwigisha. Ikintu kirumvikana. Naye Yesu yavuze ngo ufashe imaragarita yawe ukagenda kwihana inguru irayigira. Nguko rero abantu batazi agaciro k'ibyo ubuntu bw'Imana butwigisha bikomeye kugira ngo ubuntu bw'Imana bubigishe. Niyo mubabona abantu rero n'abana b'Imana ariko baragwingiriye, ntabwo bigishwa mu buntu bw'Imana, ntibakurira mu buntu bw'Imana. Bene data ni ukuri mbifuriza kugira kwifuza kwigishwa n'ubuntu bw'Imana kugira ngo butwigishe kureka kutubaha Imana. Nyuma yuko tubyarwa n'ubuntu bw'Imana ariko hari ukuhagirwa tuba dukeneye. Bishatse kuvuga ngo rero ntabwo tugize gute dutunganye. Niyo mpamvu iri jambo ndikunda kubarwaho kugira gute kubarwa ako kaja mu makungu kukubaraho uvuga ngo ntabwo bifite barabikubazeho. Sasa ubuntu bw'Imana bavuga ngo sasa ndabikubazeho ariko nanone ndashaka kubikora ndabikubazeho. C'est comme si uri ibyo ariko mukuru ntabwo uri ibyo ndashaka nanone ndabikora kugira ngo uko bikubarwaho aba ari gusa nabyo. Niyo mpamvu ngo namaze kuyagukirira ariko sindaguha isinyatire siko bora vuga kujya kureti ngumurago yakira umwana n'abatandukanye. Niyo ko urumuragwa nibyo ariko sasa sindaguha sinyatire wabyangiza. Sasa wanyemerera n'ibyawe ariko n'ibyawe cyabitse hari. Ndashaka sasa biguye kugira ngo ube responsable wacu. Ngiki ubuntu bw'Imana butabuza rero kukwigisha. Bukakwigisha none ugakosa kabundi maze kwimenya sasa tangira rero gusana bya bindi. Ariko sasa Paul Petero aratubwira ngo sasa kugira ngo bikore n'impinja n'uruhinja rwavutse gira gute fuze ako kantu niko nita basi uruhare rwacu. Yego niko nita uruhare rwacu. Wifuza iki? Ese ubwo ubuntu bw'Imana ntibwaba bwarakubereye babona nk'ihene iziritse kayizitura gato
imihana yose itarizi si ukuntu bw'Imana bwacu. Oya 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 oya, ntabwo bwatuzituriye kugira ngo noneho ibi turimo bya bindi byo muri Adamu wa mbere noneho bigende rero bikore. No, bwaratuzituye kugira ngo sasa utwuhagire. 14 kugira ngo waducunguriye kugira ngo tuve mu bugome bwose. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, anatwuhagirira kugira ngo tube ubwoko bwe, tube Mariya Mungu, ubwoko bwe bwite, tube ubwoko bwe bwite. Abo kantu rero ni keza. Uzi icyo nshatse kuvuga? Uvuga ngo aba bantu uko basa kose, uko bameze kose, n'abanjye n'abaguzi. Mwindi mugo Satani ntabwo ufite uburenganzira bwo kugira gute, bwo kubareka. Icyo bakora cyose sinabaguze. Uziyo arimo kubareka, icyo Yesu amusubiza, urabona pastor rero, urabona pastor si ni pasteur uzi yuko shahu ikoko mu muntu rwa he niwe pasteur. Uzi ko Yesu amusubiza aramaze. Urabona kandi nakana yakoze gutya aramaze. Uwaje ushyigikiye amafuti aramaze. Niko Yesu abuhagira ku bwoko bwe bwite. Uzi nk'ubu waza kundegera umugore waje aramaze. Nitunjira mu cyumba shaho gucisha wagakofi ariko hanze navuze gute aramaze. Uzi icyo mbashatse kuvuga? Ngo iyo afere ni yanjye nawe nibiku niko nicyo Paul abashatse kuvuga ngo ninde uzarega intore z'Imana, ninde uzaziciraho iteka. Ariko sasa iyo bari kuba benyewe bebe afite ukuntu amuhagira, iyo bari kumwe pembera afite ukuntu amuhagira kugira ngo atambwira kandi byose byari hanze. Ibintu murakumva gukurira mu buntu bw'Imana. Niyo biva kumva birivuga ngo ab'Imana ikundira abacyaha ikanarenza wiki ikiboko. Ni afere yanjye n'umwana wanjye. Uko mugenza rero nije ubizi. Ariko intego ni ukugira ngo ukore imirimo myiza. Mu yindi mvugo ya Bibiliya usangire kamere nawe, niyo ntego. Ariko data adukeneyeho ikintu kimwe nk'impinja zavutse, akeneye kugira ngo zikure n'imyifuzo. Naho ndangiza vuga muri Kristo Yesu dufite ikihe cyerekezo? Turashaka iki? ufite umutima wo kwita ku muryango wawe. Turashaka iki? Ni ikihe cyerekezo? Ni iyihe ntego dufite mu buntu bw'Imana? Kuko biratubwira ngo dukurire mu buntu. Nyuma dutangira turi impinja mu buntu bw'Imana. None Bibiliya ikatubwira ko tugomba gukurira muri ubwo buntu. None twebwe abagomba gukurira muri ubwo buntu, ese natwe turifuza gukurira mu buntu? Intego yacu, icyifuzo cyacu ni ugukurira mu buntu. Imana ishimwe. Reka rero tugire iyo nzara n'inyota, maze ubuntu bw'Imana bukore muri twe bugaragara. Twifuza ubuntu ubwo tumaze kuvuka. None ubuntu budukuze, kandi uko buzagukuza siko buzankuza. Amen. Ariko tuzahurira ahantu hamwe mu kigero gishitse cy'igihagararo tubihawe n'iki? Arakoze cyane. Kristo buraduhagije. Ikibazo mfite ni
dushingiye kuri twamaze kwiga ese ubundi abantu bemera ko bava inda imwe bakaba bakundana by'ukuri bashobora kubona imbaraga zo kugirana nabi? icyo ni ikibazo ko dushingiye no kuba twuhagiye ku bwoko bwe bwite bw'ishyaka ry'imirimo myiza birumvikana ko iyo abantu bemera ko bava inda imwe bakaba banakundana by'ukuri ko tubizi no mu buzima busanzwe ntabwo bashobora kubona imbaraga zo kugirana nabi ahubwo babonye uburyo bagirana neza. iyo babonye uburyo bagirana neza ko bashoboye urumva rero ntabwo bivuye mu mategeko ahubwo bivuye hehe arumva ko rero birumvikana ko natwe tukize kwizera koko atari amagambo tukizera ko koko icyaduhereye ubuntu ni ukwera ubutungane twabuhereye ubuntu ikindi twaherewe ubuntu ni ukuva inyuma kuri we no gukundana urukundo rushingiye kuri yose n'ubwo dutunze uko kwizera rero mu by'ukuri tuvuga turabana n'Imana ko bivuye mu mutima w'uko twamaze kubyemera tukemera ko ubwo butungane twabonye twamaze kubyemera byahita biri mu buzima bushyashya. ikibazo cyane cyo kumenya njye nacyumvise Yozefu abaza nka mwarimu ariko kandi igisubizo aragifite ariko ikibazo cye cyaganishaga nyine n'ubundi gusobanura icyo kintu yakibajije kandi agisobanura kugira ngo cyumvikane neza. Ubundi nacyo ubuntu bumaze nicyo ubuntu bubereyeho. Ubuntu bubereyeho kudufasha. Ubuntu butuma ibitashobokaga bishoboka, bugatuma ibyari bikomeye byoroha, bugatuma ibitarimo umunezero bizanamo umunezero, bikazanamo uburyohe bya bindi utakundaga. Nabize twese niba twarakijijwe twese ukizwa nyabyo apana bimwe byo mu bumenyi kuko ubu hari agakiza k'uburyo bubiri. Hari agakiza dusoma muri Bibiliya, agakiza gatangwa n'abantu gashingiye ku bumenyi. Ako ngako kagira inzira yako, kakagira n'ubuzima bwako. Ariko noneho hakaba kandi gakiza gatangwa na nyir'ubwite ari we mukiza. Ni wa munsi wahuye na Yesu, ugahura na Yesu akinjira mu bugingo bwawe, noneho akabuhindura ku buryo uhinduka icyaremwe gishya. Ikintu rero gikoreka mu buzima bwawe ni cya kindi utigeze wumva na rimwe mu buzima bwawe. Ibintu biracurama, bya bindi by'isi byakunezezaga utangira kumva ubizinutswe. Aho iyo ukijijwe rero, iyo uhuye na Yesu ibintu birahinduka. Cya kindi cy'Imana wangaga nicyo usigara ukunda kurenza byose, na cya kindi utakundaga akaba ari cyo gihinduka uburyohe kuri wowe. Icyo utakundaga none ugasanga icyo umutima wawe wahagizwa nacyo. N'inshuti zacu rero n'abavandimwe bacu tutarakizwa, hari abo twumvaga nyine ko aribo b'inkoramutima, ariko tumaze gukizwa, tumaze gukizwa, wareba mwene se ukumva wamumira gusa. Niki icyo nyine kibarimo, icyamaze kuremeka muri wowe, hari icyo kibyara nawe hanze. Ibyo rero ni ibintu byikora kabisa. Niyo mpamvu Yohana avuga ngo ntukabeshye, ngo ubeshye mwene se wowe uramukunda. Bana ntimugakundane urumamo, ntimugakundane urumamo. Abeshya mwene se amagambo meza ni iki, nyamara atakuri ku mutima. Ibyo ngibyo ni ikidini. Ariko abana b'Imana bafite ikibahuza. Icyizere cy'ubuntu bw'Imana nyine ni uko bukubashisha gukora bya bindi bidashoboka. Iyo sano niyo igukurura. Ubwo buntu bw'Imana nyine bukurimo nawe bumurimo, nibyo bikururana. Ntabwo ari ibintu byo guhatiriza, kuko hariho abantu bashobora kwitiranya ubuntu bw'Imana. Reka mvuge ko hariho abantu nanone bahimbye amategeko y'Imana, amategeko mu buntu. Sizi niba byumvikana.
n'iyi mirimo myiza tuvuga aha ngaha ni ubuntu bw'Imana. Ni cya kintu nyine gihata umutima, nicyo kiyigukoresha. Ishyaka ntabwo ari ryo wiremamo, iryo shyaka rituruka mu gihata umutima. Kandi igihata umutima ni iki? Ni ubuntu bw'Imana. Urumva rero ko dukeneye gusa twifuze twifuze amata y'umwuka adafunguye, maze adukuze atugeze ku gakiza nyako. Urumva tubyawe n'agakiza, turezwe n'agakiza, dukomejwe n'agakiza, aribwo buntu nyine kugeza ako gakiza gasohoye sasa. Ngira ngo nicyo mwene data yavugaga. Niba hari undi ufite ikibazo nawe ashobora kubaza. cyumvikanye. Ntawe ufite ikibazo? Mu buntu haba ibibazo, mu buntu mama yeme nta kibazo. Birasobanutse kabisa. Kuko hari abitwaza ubuntu, hari n'abitirira abantu ubuntu, ariko ubuntu ni ubuntu. Ubuntu ntacyo wabwitiranya nacyo. Twumvise rero uburyo ubuntu aribwo bwatubyaye, sibyo? ukibangana n'ikibazo twifuza. Igituma bangana nyine ni uko nta buntu bw'Imana bo barimo. Bari mu mategeko. Amategeko ahishura ubwoko, Kandi amategeko nayo yigisha urukundo. none se hari ibintu batandukanya kenshi. Bashinjanya bya byaha kuko kwakwera ntibeze bakwakira. Bashinjanya amasano batandukanya, y'amoko batandukanya. Kurese abaharanira umuryango we, guteza imbere umuryango we, ndashaka guteza imbere ubwoko bwe, igihugu cye, kubera ko ntiyago bize binjira mu muryango umwe, hize binjira mu bwoko bumwe bw'Imana, hize binjira mu isano imwe. Noneho guharanira noneho abumwe noneho batangiye kuzana hamwe. Siyo ya mategeko yo mu buntu navugaga. Hari abantu bigisha amategeko mu buntu, kandi ubuntu aribwo bwagombye kutwigisha. Urumva? Kwigisha umuntu gukora neza kandi bitamurimo, vraiment ni ukumugora. Yabikora ariko kandi ntibigire icyo bibyara, kandi bikamubyarira imvune. Ariko nakora neza muri kamere ye, afite aho ateye amateyeho, niryo akorera neza, niryo yitaho. Muri kamere yewe yavutse, hari umuntu akorera, tuvuga nk'ubushobora bujya kwa muganga ugiye nko kwivuza, ngaramukaza ko tuziranye cyangwa se dufite insano, ngahita nkwakira vuba ko muzi ibyo wenda uri mukuru wanjye cyangwa umwana, ariko no haza ndandi uri hariya simuzi, bambwira ngira kuri telefone ndaje gato baca hari, kubera ko iyo sano ntayirahana. Nicyo kintu mu by'ukuri dukeneye gusobanukirwa neza ibintu Yesu yatuzaniye ni ibiki. Yatuzaniye mu by'ukuri kumva ko twese turi abanyabyaha, twese aduhindura intungane, twese twakira icyo kintu cyo kubutungane bukomotse kuri we. Icya kabiri, yatuzaniye ubuvandimwe, ko guhabwa umubiri mushya, undi yahoze avuga yangano, umubyeyi mushya, umuyobozi mushya Yesu Kristo, bigamije ngo duhurire kuri duhinduka ba Kristo, duhinduka umuryango umwe, ngo cyangwa ntabwo ari ubwoko bw'Imana ariko mu bwoko bw'Imana. Urumva iyo sano rero n'ubundi niyo irema bwa buzima bushyashya, n'ubundi noneho bwa bwa butandukanyaga bugashira, hakavuka ubuduhuza nyuze kuri uwo nguwo, akaba igisubizo ngo muri we niho amahanga azajya gute azaherwa umugisha. Muri we n'imiryango yose izaherwa iki? Umugisha. Yego. Eric buretse gatoya kwanyu anyibukije ikintu kabisa. Gade n'umugabo hano wo kubihamya, mama Yeme ari hariya na madame nawe arahari, nande undi murekeze nta waje. Abakobwa banjye bari hano, ni abagabo bo kubihamya ibi bintu rwose. Gade uribuka ko twabyigishaga muri se, ibintu bijyanye n'urukundo rwa kivandimwe. Mukundane, mukundane, kandi kweri nabo hanze bakaduhamya, yavuze bakadushimira icyo kintu, urukundo. Ariko se
urwo rukundo mama yeme urwo rukundo wabonaga rufata kabisa ntabwo rwafata ngo yajye umwe n'undi gusa abakundana n'uyu we urumva kubera ko ari ibintu byo kuremarema nshobora kubibigishamo mwese ariko yewe mbona venuste sava ariko na gadi wa urumva ngo ni ibintu byo kuremarema ariko niba ari ikintu gikozwe n'Imana niba tubyawe n'Imana kweli tukaba dufite ubuntu bw'Imana twese tubushikamyemo birikora vraiment birikora Eric ntabwo ari ikibazo ni inyunganizi wenda kuco Joseph yaravuze buriya nibwira ko mu buntu nta kintu abantu bakabaye bafite kubera ko ibyo dutegereje mu buntu birahagije ni ukuvuga ngo ntabwo ndi burwanira kugira ngo uyu mushiki wanjye nagira icyo aronka mufite ubwoba yuko njye ari bukure ibyo mu buntu ni ibintu bihagije kandi buriya mu buntu hazamo akantu ka nosiyo y'umwana y'abana kuko buriya umwana iyo ari abagaragu umugaragu arwanira gutona kandi gutona kenshi ni uko yarushije afite icyo yarushije undi mugaragu mugenzi we bakajya kuregana rero akenshi cyangwa se ibyo akoze akajya kwigaragaza cyane bikamera nka bimwe byo kuba yanzovu na ya ntare bijya mu rubanza urimo gupfisha yambaye inzovu ikajya yikoza intare ikajya yikoza hirya ikaza ikabwira umwami iti dore ya nzovu ikumwiriye amakuba ariko mu buntu nibwira ko ubuntu se keretse barimo bapfa amatungo cyangwa se uko gutona kubi rero numva ikintu cyo gupfa mu buntu kitakabayeho kitabayeho cyabaho ku bantu bataburimo neza kubera ko ntabyo barimo gucuranwa kandi nanone nta nubwo barimo kurwanira gutona kubera ko mu buntu gushyira abantu ku cyita rusange numvaga ari nk'inyunganizi ntakera ku byo nakoze cyane